ya reka tubakurikirizeho rero umwe mu basitari bakunzwe hano mu Rwanda, Ama G The Black yatangarije ibinyamakuru bigiye bitandukanye uko yagiye atangira muzika ye ndetse akaba yaratangiranye n'amafaranga yibye. Ama G The Black rero yadutangarije bimwe mu byagiye bimugaragaraho cyangwa amafaranga yaba yarakoresheje kugira ngo azamuke ndetse no kuza gushwana hagati ye na Bruce Melody. Hakizimana Ama G The Black mu kazina ke mwakunze cyane nka Ama G The Black, no umugabo wubatse ufite abana babiri ku bagore batandukanye bitewe n'indirimbo n'ibitekerezo biri mu ndirimbo ze zigiye zitandukanye zikanyura benshi mu buzima bwabo. Mu kiganiro rero kirambuye n'uyu muhanzi usigaye uri n'umukinnyi wa filimi ndetse akaba n'umukanishi wa firigo, yirekuye avuga imuzi ubuzima bwe kuva mu bwana kugeza abaye icyamamare. Ama G The Black uzwiho kwandika amagambo yumvikana mu bitagenda mu muryango, yamamaye cyane mu ndirimbo yitwa Uruhinja, Ikiry'abarezi, Igifu n'indirimbo zigiye zitandukanye. Rero Ama G The Black uyu muhanzi rero uzwi mu njyana ya hip hop yatangarije ko kuva mu mwaka wa 2013 ubwo yasozaga amashuri abanza mu wa kane, mu kwinjira mu muziki rero yifashishije amafaranga y'ishuri yibye akajyana muri studio ndetse n'ibyamworoheye dore ko yaje no gutaha ahatwa inkoni n'ababyeyi be. Yagize ati mu rugo babyakiriye nabi, ntibabyifuzaga kuko najyaga mu muziki. Ati rero igiti cyaje kumbona ndakubitwa bitewe n'uko nari nafashe amafaranga y'ishuri nkayashira mu muziki. Kuva mu mwaka wa 2003 rero kugeza ubu Ama G The Black avuga ko atigeze areka umuziki, yakomeje gukora nubwo byari bigoye. Ama G The Black avuga ko yabitangiye ataranabyize gukora firigo, ngo yabikuye kuri se wakoraga uyu mwuga ubwo yageragezaga kumwigana. Avuga ko yabiterwaga cyane n'uko yabikoraga ndetse na papa wakabikora nawe bigatuma rero abikora. Yiga mu mwaka wa 5 rero w'amashuri yisumbuye, Ama G The Black yari amaze kumenya uko bakora firigo akabivanga n'umuziki ndetse n'ishuri. Ati muri ibyo byose rero nakoraga byose ntibyambuzaga no kujya muri studio ndetse no gukanika firigo. Ama G The Black ni umwe mu bakunzwe cyane hano mu muziki nyarwanda ndetse akaba ari n'umukozi ukora ibigendanye na firigo mu buzima bwe busanzwe. Rero Ama G The Black yanyuze mu nzu zifasha abahanzi zigiye zitandukanye, Bridge Record na Super Level ndetse n'izindi zigiye zitandukanye, nyuma y'uko iyi yitwa Black Jingle yari imaze kuyigurisha.